Muraho uyu munsi nsiga mugani nazanye noneho niyigize cyori. Uyu mugani ubaca ngo yigize cyori bawuciye babonye umuntu wese wigize umushira soni inshyanutse kabuhariwe akabikina ni muri byose nibwo bagira batuye no mwana cyangwa no muntu yigize cyori. Wakomotse kuri cyori w'inyagahanga hariya za Gicumbi ahagana mu mwaka w'igihumbi na 600 muti byagenze bite. Cyori yabyirukiye ku cyuru ku ngoma ya Mutara Semugeshi abyiruka akunda umuhigo aba umuhigi w'umukogoto akica inyamaswa z'ishyamba ndetse ntakangwe n'iz'inkazi nk'intare nyir'umugara umutware w'ishyamba nk'ingwe iyakara nk'imbogo rwarika amavubi n'izindi. Abandi bahigi rero bakaza kumurarika ngo bazajyane guhiga akabakabukana ngo ntibazi kurasa ati nzijyana njyewe n'umuheto wanjye njyenyine. Umugore we yamugira inama yo gufatanya n'abandi kuko nta mugabo umwe abanyarwanda bati ntawigira cyori akamutwama ngo aho ntugira ngo njye ndi nka bamwe mupfa kwita ngo nabahige njye ndi umukogoto aturetse no kujyana umuheto niyo najyana inkoni njye nta nyamaswa n'imwe yandinda ntayashobora. Umugore agaterera iyo agatererayo utwatsi ati urambone. Ariko umugore bimwanga mu nda buke ashaka inzoga ayijyana ku cyuru kwa sebukwe kwa se wa cyuri. Ageze abwira sebukwe ati dawe iyi nzoga nkuzaniye niyo kugira ngo uzamanire umuhungu wawe dore yarananiye yihaye kujya guhiga ahiga mu ishyamba rya Nyagahanga wenyine abandi bamugira inama yo guhigana nabo akabangira batirimuka nagira ngo mwumvishe ukuri kwabo akantwama akandaza ku nkeke akankoba. Sebukwe aramusubiza ati igenda ndara gatatu nkaza kubaza ikiro cy'uko kigize. Ya minsi ishize rero umukambwe arashyogoza ajya i Nyagahanga iwe umuhungu. Agezeyo rero asanga cyori yagiye guhiga wenyine nimugoroba ngo abunguka n'ingwe yishe asanze yicaye iwe amwereka umuhigo. Amaze kwicara saramubaza ati mbese kuje wenyine abandi mwahiganye bari hehe? Cyori ati ntabwo mpigana n'abandi mpiga njyenyine. Ese ati ese wa mwana wanjye we niba uri n'umukogoto harya urasa umuhinyoro ntiyarengera uzi kwinjiza? Cyori ati aho nabereye sindahigana n'abandi kirazira. Sararakara ati nkabona n'umugore wawe yaraguhannye ukamunanira ni koko wigize ntabikozwa. Yungamo ati kandi harya ngo wicingwe sha harya ubwo urutonu uruhuru umunsi rwakwihereranye ntuzabura kivurira. Umusaza araratraye bukeye azinduka yitahira. Amaze gutaha rero mukasyori asigara mu mazi abira kuko yareze umugabo we kuri sebukwe. Cyori arabisha abwira umugore ati ubu ngiye mu ishyamba kandi sinjyana umuheto wanjye noneho ndajyana icumu n'inkoni yanjye ndakuzanira intare ariko nimara kuyikwereka wiyimbire noyayo urambona. Nuko ngo araturumbuka aturumbuka n'icumu n'umujinya w'ikinka umwe uwo muranduranzuzi umujinya wa kamena rusyo hari ku kagoroba. Ngo ageze mu ishyamba rero uyu mubiri wacu uragatsindwa uramukuba ashaka kujya gutwikira ibirenge. Ngo agana rero mu gahuru kari kari munsi y'ishyamba munsi y'inzira ngo arasutama agira ngo atayo makwa kuzimu hasa. Nuko ngo urukwavu rero rutumbuka munsi ye rumuhita mu maguru diridiri tari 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 nawe yiterera hejuru agira igihunga aragwaguza ngo ajya kumanuka yishita ku icumu rye ryari rimushinze imbere riramwahuranye umutima uratandukana. Cyori arasamba cyori arahwera cyori barahamba azimira atya azize guhinyura inama z'abakuru. Kuva ubwo rero rubanda bibuka uko yajyaga ananira abamuhana
nakanguye n'inyamaswa z'inkazi akigira akaraha kajyahe akigira inshyanutsi akayigira ikinanira bose bakabikuriho bavuga ko umuntu wese wananiranye mu mico akigira intabikangwa yigize story kwigira story rero no kunanirana mu mico nyamuneka umuntu naguhana jya ubitekerezaho kenshi ureke kwigira story.